uwitwa Bface akimara kuba ngo yatuka abanyarwanda ngo ahise amukubita ingufu iyo hataje mu bifu ngo ntago nyine umuziki ucuruzwa, ariko aje no gusanga n'ubundi ibyo byose bibaho no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tugenda tubona ahenshi cyane, ariko bamwe bakagenda bagarukaho bavuga ko nyamara buriya iriya ashobora kuba ari AI yabikoze, kuko umuhanzi nkuriye wakoranye n'abanyarwanda inshuro nyinshi, yakoze amakorabos, yakoze ibitaramo bitandukanye no mu Rwanda, ariko kandi reka mbasuhuse, nizere ko mumeze fresh sana, nizere ko ibintu bimeze neza cyane, utameze neza ndakwifuriza kumera fresh. Nitwa Horimana Entertain, of course the king of my bikers kuri the MR TV. Ndabifuriza ijoro ryiza, ndakwifuriza igitondo cyiza, ndakwifuriza umugoroba mwiza bivange naho uherereye mu bice bitandukanye, uri mu gihugu cy'u Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, na uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Afrika, ndakwifuriza kumererwa neza cyane kandi ikaze kuri MR TV. Nizere ko umunsi wagenze neza, nizere ko ibintu bise fresh. Ndaje ngo tuganire rero ku byagiye bivugwa ku mbuga nkoranyambaga. Nyika ko uyu munsi imbuga nkoranyambaga rwose navuga ko byiriwe byakabyara umuriro bya hatari, by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga nka TikTok, nka Facebook, kuri Instagram, ngira mwagiye mubibona. Ndi umwe mu bantu bakurikiye cyane by'umwihariko ama live menshi cyane agiye atandukanye. Nagerageje gusura live ya Dumba, ndetse nagerageje no gusura ama live atandukanye mu gihugu cy'u Burundi, aho umuhanzi Bface akaba umuraperi mwiza kandi igihugu cy'u Burundi gifite. Rero uyu Bface yaje kugaragara mu kiganiro ubwo yari yatumiwe na Landry Promoter cyangwa se Landry the Promoter, umwe mu banyamakuru akaba no mu promoter kandi ukomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, ubwo yari ari kumukoresha interview. Uwitwa Bface yatutse abanyarwanda, eka ko ibi kubivuga ndetse no kuba byajya hanze, hari abantu benshi bamenyereye ko ubundi umuziki wa hip hop iyo hataje mu bifu ngo ntago nyine umuziki ucuruzwa, ariko aje no gusanga n'ubundi ibyo byose bibaho no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tugenda tubona ahenshi cyane, ariko bamwe bakagenda bagarukaho bavuga ko nyamara buriya iriya ashobora kuba ari AI yabikoze, kuko umuhanzi nkuriye wakoranye n'abanyarwanda inshuro nyinshi, yakoze amakorabos, yakoze ibitaramo bitandukanye no mu Rwanda, ariko kandi tukaba tutakwibagirwa ko abarundi bakunze kuba bacururiza ibihangano byabo mu Rwanda nko mu rwego rwo gukora promotion. Ariko rero se ibi ngibi wenda Bface yaba yabivuze mu buhe buryo, yaba yabitekereje ute kugira ngo abanyarwanda bose tukiri mu ruhame, wenda ntago yavuze ngo runaka gutya mu isi mbwa, ariko avuga ati mu ruhame abanyarwanda, kuvuga ngo abanyarwanda, abanyarwandakazi, umuntu wese guhera ku ruhinja yamwise. Wallahi ntabwo ari ibintu rero njye ndaje tuganire by'umwihariko n'amakuru ni menshi, kuko mwahoze mubona ko witwa Aga Promoter nawe yamaze kuba byemezwa ko we na Meki rwose Imana byayisinze bagiye gutangira urugendo rwo kubaka urugo. Ibintu byiza cyane by'umwihariko byiriwe bivugwa ku mihanda hano mu Rwanda, ariko turi ku mihanda tuvuga ku mihanda yo mu Rwanda ndetse no ku mihanda y'u Burundi, kuko navuga ko witwa Bface uri kugenda ugaragara kuri social media inshuro nyinshi cyane. Noneho aka kanya iki kiganiro nyikoze turi ku isaha y'isa 5:11 hano i Kigali mu Rwanda, ku isaha y'isa 4 ku isaha y'isa 4:11 witwa Landry asohoye ikiganiro. Aka kanya noneho ahita avuga ko ngo witwa Bface akimara kuba ngo yatuka abanyarwanda ngo ahise amukubita ingumi, ariko njye kuri side yanjye numva ko Bface rwose kira kintu cyatumye bivuga. Ariko dufite intwaro, dufite abajene benshi, dufite aba content creator benshi bamwihaye bro, baba bavuga ko nyamara ibi bintu atari byo, kuko abenshi abarundi benshi baba batagtinze ku gushaka isoko hano mu Rwanda, bakora imiziki itandukanye. Rero byajya bigaruka kuri live ya Dumba, reka bari yo mperaho. Hari
mu masaha ya kare ubwo Dumba yari ari kuri live kuri Instagram, nahoze mbona uwitwa Lucky yavuze amajambo abiri akomeye cyane, sinzi nimba ari ugushyigikira abarundi cyazo ngo sinzi nimba ari iki. Dumba yavuze ngo uwitwa Lucky Nzeyimana ni umunyamakuru wa RBA, agiye kuri live arandika ngo wakoze Bface, wakoze nawe Landry. Ese ibi bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko wenda Lucky yaba ari ku ruhande rwabo, cyangwa ni no kugira ngo nyine wumve ko abanyarwanda nta n'ikintu bitubwiye. Hari bamwe mu bantu batandukanye bagiye bamwibasira, bagiye bamusubiza nawe, ngira ngo usibye n'ibi bijya biba ntago wenda nje ngo nsesengure byinshi, kuko n'ubundi hari indirimbo yigeze gushyira hanze yise La Difference. Hari igihe nyine wenda ashobora kuba ashaka kugarura beef, wenda atere beef mu magambo, abanyarwanda batere beef mu yandi magambo, se bigende gutyo kwanza. Ariko mu by'ukuri rero ni ibintu byiriwe bisaza imbuga nkoranyambaga. Se ushobora kwibaza, ese niki cyatumye Bface atekereza gukora ibi bintu mu by'ukuri? Se niki cyatumye Bface imbere y'imbaga y'abantu kiriya gitangazamakuru kirakurikirwa byatari? Ese niki cyatumye yibasira abanyarwanda bigeze hariya kugiraho n'ibitangazamakuru by'igihugu bimugarukaho cyane? Ese niki ashaka? Ese n'ubundi hari kwiye mpamvu by'umwihariko? Reka ngushimire cyane, ukomeze ukore subscribe, tugenda tuguhereza update zitandukanye, ariko by'umwihariko ushobora kuba wakomeza ukabana natwe ugakanda subscribe ku the MRTV 250, ariko kandi